ariko mukanya harambiranse gayigendera Steve washaka kuba mutwaye birashoboka bye ko bigaragara mbere asina mutwaye kugira ngo ubikurikirane neza siko bimeze hari izindi gahunda ngiyemo uburi uri mu mbere ku gahunda iteye okay abantu babiri barampagaritse umwe aramfata gutya mbona anyereka ikarita ye y'akazi mbona ni umupolisi ngo ninde namwibuka umwe uwo nibuka wamfashe afite igisunzu gutya yari yambaye na rinete bita Steve ubwo nibyo ntabwo nitegereje uwo nta kibazo n'umusore wanjye barambajije ko mbizi ndabahakanira kamemu nababwiye ko ambirasi zari zihari aho ngaho nsize zihavuye nanjye ntazi ibyabaye arambwira ngo nimumeze ndagenda icyo gihe nibwo nanjye nahise mpava nyine ndagenda aho mbasigaye bari muri iyo rumu aho Mike yari yapfiriye Pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you. Okay, ya statement y'ikirego gusumugeze. Okay, ndashaka kuza mu rugo tukabiganiraho niba ufite time waza. Hanyuma y'iminota ingahe? Okay. Ushinzwe abantu babiri umuntu umwe umushahara ndawugabanya kabisa umuntu umwe ariko se kutambwiye amafaranga ari hehe ariko bose ntahabe n'ikintu na kimwe yari afite usibye isuka yari imworoshe gusa nta kindi kintu kandi wibuke wari wambwiye ko ugomba kumubona ari muzima ariko twasanze yapfuye ko yarapfuye bose yarabarushe
ugomba kumufata akambwira umuntu wamwongoje kunyiba kuri kose wa mutipe nahamagaye kayariye wakongeruka mutuka kompaza nimero yare tukareba halo uresha nguraje ngwino vuba kukanya nona usanga ahangaha mu rugo ok iminota ibiri mbe mubonye Fue cuando chingas en simpan simpan carga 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 sende nirwo mvuga ngo mbakire wowe usanzwe wamenyereye hano ushatse ujya muri firigo ufata akantu uri ngana muri igihe kugira muri firigo firigo hano hafi yashoboka muri salo tuza n'amazi njye nzanye n'amazi ubwo ushaka nta kibazo aka nari se gahunda zigeze he statement bite nyine ntabwo ntabwo ndashaka kubyinjiramo cyane nyine ntabwo turi mu kazi reka ntabwo uri kubishyiramo imbaraga sino nta kintu byitayeho kandi ndabikeneye cyane nkubu ejo uri kunyoherereza indi dokima ntibuje ntabizi rero mbona nk'ubu dukimwe iyi minsi umuntu muri gutereta namwe iyi minsi wakugezeze gusa hari ikintu nari namenye twabashije kumenya ko Mark yari afite girlfriend Kandi ufite n'ibindi birego byinshi twagiye twacyakubu ndabona wibutaye ku kino kirego cya Mike cyane kubera iki ndagishaka cyane
uzabimenya ariko reka tubishyiremo imbaraga tubirangize mbashe kumenya umuntu uri inyuma ya runo rupfu rwa Mike sinzi pe ndabona harimo akantu reka tujye tubiveho twinywere ariko se cyane cyane kibanye ko ndeba cyaheze mu nzu yitwa Nibagenezi Marwin cyane muzane oke umvire akazi gakora iki bose ubu ngubu nasomye kuri statement mugiye kunshakira girlfriend wa Mike mumubone imbere y'uko polisi mubona noneho mushakire n'abantu bari kurikirana iriya gahunda muba nawo muwambwire oke cyane cyane girlfriend we niwe nshaka mbere akazi turagakora rwose bose uwa mbere se mwamuze iyo ndyo kujya mbatuma umuntu akabapfana ntabwo mbishaka ayo makosa niyo yazongera kuba girlfriend we mumuze nawe muzima ari muzima bose turabikavaringa rwose ubu nta room mbaye guferinga ubu ni ukumuzana n'abo batipe bari gukurikirana iyo kwezi oke abona amasaha akuze ntashatse mwakitahira umugabo we neza Beef man, how are you? Finish. Finish. So ahantu Mike yapfiriye haje aho byatangiriye ibintu byose baba reportinga ko Mike yapfuye ya ndagira ngo uhage ya nuhagira umbwire wahageze so fata elevita komeza yinjira oke so manuka oke jya muri basement niho nshaka
ahantu hari imodoka aho fresh aho ngaho bagaze ibintu wambwiye kushaka ko ndeba ntabwo ndi kubibona imodoka ndayireba imbere yanjye umeze imbere aha nageze nageze imbere yayo yakomeza aho ngaho munsi y'ibyo tumwe gatoya ndebe munsi yayo urabona iki ndahabona agatelefoni ugafate okay Nzajya nguhamagara buri nyuma y'amasaha abiri.